Bakunzi mudahwema gukurikira umuyoboro wa Pi Mining, nongeye kubasuhuza. Nongeye kubasuhuza kuri uyu munsi, mbibutsa umushinga wacu duhora dukurikiranye umunsi ku munsi. Umushinga wacu rero, wowe urawutekerezaho iki? Urasabwa iki? Ni iki ugomba gukora? Kurikira kandi witonze kugira ngo umenye update y'uyu munsi, kugira ngo nawe ugendane n'abandi. Ngewe rero nk'uko bisanzwe ugiye kubagezaho aya makuru ni Felix, nkaho channel yo ni Pi Mining TV. Mbahaye ikaze rero, wowe mushyashya kuri uyu muyoboro, urasabwa gukanda subscribe, ukande no ku nzogera kugira ngo amakuru yose ajye akugeraho igihe. Nawe rero wamaze gukanda subscribe, washaringa, ugakanda like kugira ngo buri wese agerweho n'aya makuru. Mbahaye ikaze, mureke dutangire umushinga wacu. Uyu munsi rero buri muntu wese niyinjira muri Pi Network yiwe, akinjira muri account, arasanga harimo impinduka. Impinduka zabaye rero ni izihe? Kurikira ntiwihutishe kugira ngo buri wese asobanukirwe. Hanyuma rero turinjira hano, turafungura Pi Browser, Pi Network plutôt, kugira ngo buri wese abashe kwinjira muri account yiwe. Nitwinjiramo, buri wese namara kuhafungura aragera kuri dashboard yiwe. Nuhagera urasanga hari impinduka zabayemo. Impinduka zabayemo rero ni izihe? Kurikira witonze ntiwihutishe. Hano murareba ko twageze muri Pi Wallet. Core Team rero iradusaba iki? Iratwibutsa iki? Itangazo twahawe, twarihawe na Pi Core Team. Iri tangazo yaritanze ku itariki 14 December, saa 8:31 AM. Kurikira rero witonze. Itangazo rishatse kuvuga ngo iki? Safety reminder: remember to only use your Pi Wallet in the Pi Browser exactly wallet. Pinet.com ensure you are in the correct Pi Wallet, no only fake one, to safeguard your Pi. The authentic Pi Wallet is also visually identified by a purple color in the navigation bar of the Pi Browser with the Pi logo features to Core Team app logo. Bishatse kuvuga iki rero ibi ngibi? Mu rurimi rwacu ibi bisobanuye iki ku bantu badashobora kumva Icyongereza? Hano Pi Core yatwibukije buri muntu wese gukoresha wallet aho zikwiye. Kirazira gufata zino passphrase zawe ngo uzishyire kuri link buri muntu wese akoherereje. Usibye link imwe Core Team yatanze, ariyo pinet.com. Iyo niyo link yonyine washobora gushyiramo passphrase zawe. Twihuse cyane rero, turaza aha ngaha turebe se passphrase zawe wowe zimeze gute? Urasabwa gusuzuma passphrase zawe umunsi ku munsi mbere y'uko open mainnet iba. Nk'uko tudahwema kubibabwira, na Core Team yongeye kugarutsa yibutsa buri mupioneer wese gutangira gusuzuma passphrase ziwe. My friend, nawe aka kanya aho uri urasabwa kugira ngo nawe usuzume passphrase zawe open mainnet itaraba. Murareba iminsi turimo turayibarira ku ntoki nk'uko Pi Core Team. Nyir'umushinga we ubwiwe, Nicolas Kokkalis, we yitangarije ko open mainnet iri kuri 31 z'uku kwezi kwa 12. Nawe aka kanya uragira ngo urasabwa kugira ngo utangire kugenzura, kugira ngo kuri wa munsi wa open mainnet utazatangira kwibuka gukoresha passphrase bitagishobotse kandi nta kintu wahinduraho. Twihuse cyane rero, turinjira hano muri Pi Wallet turebe ese Pi Wallet hano bimeze gute. Ahangaha turaza tuhafungure, tugende tugere aho kuri Pi Wallet, twinjiremo maze dupastingemo passphrase turebe ko zikora. Turahafungura rero, hanyuma dutegereze kugira ngo twinjire muri Pi Browser, twinjire muri Pi Wallet maze turebe ko passphrase zacu zigikora kandi neza. Turakurikira twitonze ko murabizi nyine, network iyo zitaraza ntago gufunguka biba byemewe, ariko ndabona tugezeyo. Buri wese yitegereze maze akore ibyo asabwa. Murareba rero, tugeze hano muri Pi Wallet. Ahangaha tugeze, buri wese araza pastingemo za passphrase ziwe maze arebe ko zikora neza. Hari abantu bazishyiramo bagasanga zabaye invalid cyangwa ni error. Kubera iki? Ushobora kuba waribagiyemo ijambo rimwe, ukazandika nabi. Hanyuma rero reka dushyiremo passphrase turebe icyo bisaba. Iyo tumaze gushyiramo passphrase tugira gute? Turemeza hano. Ahangaha uraza wemezemo hano ahangaha kugira ngo ufungure Pi Wallet winjiremo. Njyewe urareba ko umaze gushyiramo passphrase zanjye. Kandi nongera kubibutsa, passphrase ni izawe ku giti cyawe, ugomba kuzigirira security. Nta muntu n'umwe wemerewe kuzereka nk'uko core team yabitwibukije. Itonde ejo utazakora ikosa ukagenda ufata passphrase zawe uzihereza buri muntu wese. Hanyuma iyo turangije rero, turafungura hano tukinjira muri Pi Wallet. Okay, tayari rero urareba ko Pi Wallet yafungutse. Ubwo jyewe passphrase zanjye zose nta kibazo zifite. Nawe rero urasabwa kubigenza gutya kugira ngo usuzume niba passphrase zawe nta kibazo zigifite. Hanyuma rero zino passphrase, nongere kukwibutsa ko ari ibanga ryawe, ni umubare w'ibanga wawe ugomba gukoresha winjira muri Pi Wallet yawe. Ari naho numara guhabwa migration amaPi yawe yose azimukira. Ndabashimiye rero mwebwe mudahwema gukurikira uyu muyoboro. Nubona hari ibindi ushaka ko nkusobanurira cyangwa ushakaho ubumenyi, urandika muri comment kugira ngo dukomeze dufatanye paka tugeze kuri open mainnet. Ndabashimiye rero aho muri hose. Bye bye.